ese koko nibyo, ese bibaye koko atari byo, ati nasaziraho ntabaho jyenyine, ati ubwo buzima sinabushobora, ati ngira inama. ni ikibazo gikomeye kandi ntekereza ko wenda atari nawe wenyine ugifite, ntabwo ari we wenyine, ahubwo gifitwe n'abantu benshi. Wow, ariko hari Imana ntabwo akunda divorce, nibyo. Muri Malaki 2 umurongo waho wa 16 na 7 abisobanura neza. Yego, Imana yanga gusenya, yanga gusenya, ariko nanone nibaza ko hari aho Imana ndabashuje mu izina rya Yesu, abakunzi bacu, abakunzi ba Isanamitima mudukurikirana ku isi yose. Nkunda kwivugira ku isi yose kubera ko mba nanga kwibagirwa igihugu kimwe nkavuga ikindi, kandi ku isi yose hari abakunzi ba Isanamitima. Rero mbahaye ikaze ku Isanamitima, ndabakunda, murabizi, ndabubaha. Ariko mbere yuko tujya kure tuvuga ibintu byose byinshi, reka mbakirira umutumirwa. Yego, narababwiye ngo nzajya nyuzamo mbatumirize, ntabwo mba ndi jyenyine. Nubwo kubona umutumirwa ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu by'icyubahiro, kandi ni n'ibintu bitoroshye, niyo mpamvu mbiha agaciro. Rero mumfashe twakira umutumirwa wacu. Pastor, ndakwakiriye nubwo utari umushyitsi, ariko mu by'ukuri twari tugukumbuye. Yego, urakoze cyane, nanjye nari mbakumbuye. Ari haciye iminsi abona. Ni ukuri. Reka rero ngushimire ukuntu uri smart, ukuntu usa neza, ukuntu wabyambariye. Tugomba kubishimira Imana, ariko cyane cyane wowe uba wabishyizemo imbaraga n'umwete. Biba bikenewe, ngiye mbona ikintu nkunda kukivuga kandi nkakibwira nyiracyo, ntabwo nabivuga wagiye. Ngaho nsuriza abakunzi bacu bo ku Isanamitima. Abadukurikiye mwese aho muri, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Amen. Ndabashimira uburyo mukomeje gukurikira Isanamitima, uburyo mushyigikira Mama Queen, twese dufatanyije, nubwo tutarahura, tutarabonana, ariko n'ukuri murakoze ko uyu murimo ugera kure, kandi bigafasha benshi. Mama Queen, Imana iguhe umugisha, n'akazi katoroshye. Ndabibona, ndakurikira buri munsi, kandi nzi imvune no kwitanga kurimo. Niyo mpamvu iyo mbona umuntu ugihagaze kibishyiramo umwete, ni ukuri ni ubuntu bukomeye cyane. Imana iguhe umugisha hamwe nabo mufatanya bose. Amen. Urakoze kubashimira no kubasabira umugisha, kandi wowe urabizi cyane kuko nawe ufite channel yawe, ngira ngo yibabwire bajye bagukurikira mbere. Dukora nanjye umurimo w'Imana kuri Christian Family Life. Ugiye kuri YouTube search wandika CF Life. Yego, uhita utubona ibiganiro bitandukanye bigamije kubaka umuryango. Byiza cyane nkunda. Mu by'ukuri ngewe narambagije ubwenge Imana yaguhaye. Niba navuga ngo ni nk'ubwa Salomo muri iki gihe. Tuzi ko ari twebwe turiho ubu, ko batakiriho bariya. Nicyo nkukundira, nicyo nkutumirira, kugira ngo ufashe abantu bo ku Isanamitima, kandi nyine nabo bajye bakurikirana inyigisho zawe, kuko tubereyeho kwigisha abantu, ariko nanone ntitwakwigisha mu nyigisho nizibura bazikurikirana zibe zifite akamaro. Rero reka nsenge kugira ngo dukomeze gahunda. Uwiteka Mana nyiricyubahiro, nyigitinyiro cyose, nyijuru n'isi, tuguciriye bugufi uyu mwanya mwiza w'icyubahiro, w'igitinyiro duhagurukiye kugukorera uyu munsi w'itariki.
duciye bugufi mu mitima yacu tugushimira ineza yawe n'ubuntu bwawe kuva aho bwakereye iyi minsi yose, icyumweru cyose, ukwezi kose, umwaka wose utugirira neza. Turabigushimiye, turagusabye ngo n'abatameze neza mwami wanjye, ubaramburire ukuboko kwawe ubiyere kubereka ineza yawe. Data, nanone turakwinginze kugira ngo umwuka wera amanuke aganze, nitubumbura iminwa nk'abakozi bawe tube mikoro, wivugire uvugane n'ubwoko bwawe ku isi yose. Uri Imana rero ijya twumva tutanikataguye, uri Imana y'imbabazi nyinshi, udutegeye amatwi. Turabigushimiye ko ubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen amen. Ya rero bakunzi bacu ba Isanamitima, murabizi ko ku Isanamitima nyine iyo hageze uraruhuka, ni ugusana imitima yasenyutse, isenyuwe na situation n'ibibazo n'ingorane duhura nazo muri iyi si. Narababwiye ngo iyi si nta mahoro iduha, ngira ngo murabizi, usibye kwihisha mu buntu bw'Imana muri Kristo, mu maraso ya Yesu, aribwo bwato tubamo nka bwa bundi Nowa yari yarihishemo ibigiye kuza, imvura, imyuzure, akabihungiramo. Natwe duhura n'imyuzure, duhura n'imiraba. Rero mu by'ukuri niyo mpamvu duhagurukiye gusana imitima, niyo mpamvu duhagurukiye kwigisha abantu, cyane cyane imiryango, umugore, umugabo, abana, kuko nibo shingiro ry'abantu, nibo shingiro ry'igihugu, urugo, umuryango. Murabyumva rero, ntabwo tujya kure yaho n'uyu munsi. Ni inyigisho tuzanye zigamije cyangwa ziri muri uwo murongo n'ubundi. Rero pastor, maze iminsi ni ukuri ntekereza ku muryango cyane, ngira ngo urabizi ko ari nazo nyigisho zanjye, kuko buriya iyo ngiye kujya no ku zindi nyigisho biranga nkikanga nzunguruka ku muryango n'ubundi. Bivuga rero ngo nicyo Imana yampagurukirije, nicyo Imana yanyurije muri biriya byose kugira ngo nyigishe nanjye nzi nigisha abandi. Rero hari abantu nyine bakunda kubyibazaho, cyangwa nanjye mbyibazaho, ijambo kuvuga ngo urugo ni ijuru rito bibahe muri Bibiliya. Ese biranditse? Ese koko urugo niba koko byanditse, cyangwa nawe urarushaho kudusobanurira nk'umukozi w'Imana aho abantu babikuriye, mvuga aho yaturutse, niba binariho se koko urugo ni ijuru rito uko ubibona? Kuko impumyi ngo yigeze kujya mu isoko, umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona, noneho ngo agezeyo, ngo agarutse baramaza bati isoko ryari rimeze riti? Ati ryari ryiza, ibintu byari byuzuye, ariko abantu bari uruhande rumwe, bitewe n'ijisho rizima. Noneho ngo nanone hari ubana n'ubumuga bwo kutumva, bose baje gutanga raporo nyine y'ibyo babonye mu isoko. Ubana n'ubumuga bwo kutumva baravuga ati rwose isoko ryari ryiza, harimo ibintu, harimo abantu, ariko ntibavugaga, byancanze. Urumva? Noneho ngo hakaba harimo n'ubana n'ubumuga hari ubwo kutabona, hari ubwo kutumva, hari n'ubwo kutabona burundu, amaso yose yarahumye. Waravuga ati umva, basakuzaga ariko nta bari bahari, nta babonekaga, sinzi ahantu bari. Urumva rero buri muntu avuga akurikije situation arimo, atanga raporo, avuga ibintu akurikije ubuzima abayemo cyangwa uko abayeho. Rero muri iki gihe buri muntu wese adifayininga urugo uko arubayemo. Umwe akavuga ati koko dufite amahoro n'ijuru rito,
undi akavuga ati "Reka, reka, reka." ahubwo ni gereza, urumva, cyangwa ni kuzimu, mu muriro, bitewe n'uko situation imeze, bitewe n'ibyanyuramo. Ngaho tubwire. Urumva ahubwo usa nkaho bisoje urabisobanuye, ariko nanjye reka ngire icyo nongeraho. Urabajije uti se iryo jambo kuvuga ngo urugo ni ijuru rito, ubundi biranditse muri Bibiliya cyangwa abantu babikura hehe? Nta cyanditswe gihari wenda kivuga ngo urugo rwiza rugereranywa n'ijuru rito. Yego. Ariko mu byanditswe byinshi muri Bibiliya tugenda tubona, iyo bagereranya bavuga Kristo n'itorero, buriya Kristo ni umugabo w'itorero, ni umutwe w'itorero, kandi itorero ririmo abagore, ririmo abagabo, itorero ni umugeni wa Kristo. Yego, sibyo? ndimo ndabyumva. Kandi akavuga ngo igihe azaza gutwara itorero, azatwara itorero ritariho ikizinga, ritariho umunkanyari, ariko azaba arijyana hehe? Mu ijuru. Mu ijuru ni muri paradizo. Muri paradizo ni ahantu heza, twizera ko ari ahantu hari amahoro, ari ahantu hari umunezero, ari ahantu hatari ukurira, ari ahantu hatari amahane. Mbese niba hari ikintu cyiza dutekereza hano, bikanatuma tugira n'ibyiringiro, tuvuga ati nubwo mbabaye mu isi, ariko umunsi nzagera kwa data nzaruhuka, bikadutera imbaraga zo gukomeza urugendo. So ntekereza ko ari aho ngaho byavuye, kuko ikintu cyiza cyose umuntu akigereranya n'icyiza azi, cyangwa yumva yizejwe kuzabona, kimwe n'ikibi nacyo ukigereranya n'ikintu kibi wigeze unyuramo mu buzima bwawe, ukavuga uti tu ni umuriro. Ntekereza rero ko ari aho byavuye ko urugo rwiza ari nk'ijuru rito, ko bashakanye babana amahoro, babana neza, babana mu munezero, babana urukundo, babana mu kubabarirana. Erega iyo tuvuga urugo rwiza ntabwo tuvuga abantu batigeze bashwanaho na rimwe, ntabwo tuvuga abantu batigeze bahura n'ibibahinyuza na rimwe, ahubwo ni ukuvuga ngo bahura nabyo ariko bakagira uburyo baharanira kubikemura, bagakomeza rwa rukundo rwabo. Yego. Naho ubundi rwose ntibazakubeshye ngo uvuge ngo twebwe ni 100% nibyo, ariko biraharanirwa. Banyura mu muriro bombi, bakamenya uko bari bufatana amaboko kugira ngo wa muriro utabatwika. Bakanyura mu migezi, ariko bakamenya uko bari bufatana amaboko ngo wa mugezi udabatembana. Yego. Noneho bikarangira bubatse bamaze imyaka myinshi bakundanye, bafite urugo rumeze neza, ariko si ukuvuga ko nta bigeragezo bigeze banyura. Ndabyumva. Yego. So nkaboneraho n'umwanya rero wo gusubiza nkavuga ngo birashoboka ko urugo rwaba ijuru rito bitewe n'abarwubatse. Yego. Kandi kugira ngo urugo rube rwiza, kugera ku rwego rwaho tuvuga ngo ni ijuru rito, uruhare rw'umugore n'umugabo bombi bafatanyije, umwe agakora uruhare rwe, undi agakora uruhare rwe, haba habaye n'icyo kibazo nk'uko narimvuze, bose bakagira ubushake bwo kuvuga ngo reka tugikemure. Hari aho bigera umwe agasa nk'uhima mugenzi we, agasa nk'uvuga ati ntabwo bindeba, bikemure, nutabikemura ubireke. Icyo gihe ubunaniza mugenzi wawe. Ashobora gukomeza kwihangana, agapushinga, akagerageza, ariko mu by'ukuri akaba abayeho atari umunezero wuzuye. Ariko hari byaramira, akavuga ati reka nihangane, reka nkomeze ngerageze kugira ngo ndamire urugo rwacu. Ariko biryoha cyane iyo bombi bafatanyije. Ni naho bishoboka, bikorohera bose. Nibwo byoroha, nibwo bishoboka, kuko iyo ari umwe byanze bikunze, iyo umuntu ahagaze ku kuguru kumwe ntabwo ari kimwe n'iyo ahagaze ku maguru abiri. Ntaho bihuriye. Aho imvune ikomeye cyane, bikazagera ahantu noneho n'ako kuguru kumwe gushobora kunanirwa, ugasanga rwa rugo ruraguye. Urwo ni urugero rwiza usorejeho, uti iyo umuntu ahagarariye ku kuguru kumwe binaniza kwa kundi kwitwaga ngo ni kuzima nako kukangirika. Bigenda bimurusha imbaraga, ugasanga n'intege zo kugenda zageze ahantu zirananira. Ibyo urabivuga nkatekereza ku maguru yanjye.
ahubwo uri mu mwuka kuko uzanye reference yo numva kuko ni ibintu byumvikana cyane kandi ntago nabisubiramo kuko ubusobanuro utanze burahagije gusa jyewe ndibaza nkibaza nkavuga ariko abantu ko bashaka babikunze ko nta muntu ushaka ateganya avuga ngo ngiye kubaka imyaka n'iyi nishira nzabivamo kandi ko abantu bazi ubwenge hanze ahabwa ibindi byose biriya bintu sinzi aho bipfira njyewe view yanjye mba mbona ngira ngo buriya njya nkunda kuvuga ngo iyo uzi ko ufite ikintu cy'agaciro urakirinda umuntu bamubwiye ngo mu butaka bwawe hari sinye z'uko hacukurwa koruta cyangwa izahabu aho hantu ukuntu yaharinda ukuntu yahakorutira rero abantu iyo bari bazi agaciro k'umuryango na vari y'umuryango ntekereza ko bajya bagira imbaraga zo kuwurinda sinzi niba biva ku bantu gushaka ari bato bataramenya icyo bakora cyangwa se gushakira mu kigare kuri puresha pasita ubibona gute urakoze bifite impamvu nyinshi zimwe muri izo ngizo wari uvuze gushaka umuntu atabyiteguye urumva tuvugishije ukuri ibintu byose turabyiga ubundi ubu ntabwo nshobora kujya gutwara imodoka ntabanje kujya kwiga ndetse nkakora n'ikizamini iyo nsinzwe ndongera nkasubiramo iyo nsinze bampa perimi bakambwira ngo urashoboye kuba watwara imodoka ubu turabyizeye ariko nimba hari ikintu tutajya twitegura neza urushako kenshi bituruka mu marangamutima y'umuhungu n'umukobwa bahuriye ku ishuri bahuriye ku kazi bahuriye ahantu runaka bambaranye mu bukwe abakundana ubu noneho bigezweho bikaka ejo bundi bakaba barabanye ariko mu by'ukuri babanye nta muntu wamwigishije gushaka n'iki uko kwiyemeza icyo gikorwa ugiye umuryango ni iki bifite aka gaciro biragusaba kuzitanga muri ibi n'ibi biragusaba ko hari ibintu bimwe uzareka cyangwa uzagabanya gukora aho ngaho niho bipfira ntabwo tubyigishwa turahaguruka tukagenda kubera ko nakunze umuhungu nawe yankunze ubukwe tukaba tuzi ngo rero bizaguma muri uriya murimo ngiye gukina igihinde ninde nigeze kumva avuga ngo yakinye igihinde akaba azi ngo ari ubwo bamuterure akaba azi ngo we mubwire sorry hari aho biba ariko hari n'aho bitaba so umuntu aba akwiye kuba ateguye azi ngo ese nibigenda gutya nzabigira gute ubundi njyewe ngiye kuba umugore bivuze iki ubundi njyewe ngiye kuba umugabo bivuze iki nzasabwa iki niki nzakora kirenze ku cyo najyaga nkora yego ese niki nzareka mu byo najyaga nkora kugira ngo nshobore kubaka umuryango rumviye niyo mpamvu inakomeye nyamukuru yuko tutabitozwa cyane akaba ari nayo mpamvu Imana wenda ihagurukije nkatwe mu gihe nk'iki kugira ngo tubivuge tubikangurira abantu nyamuneka gushaka ntabwo ariho hantu twirukira ntabwo ari ikibuga cy'umupira tujya gukiniramo ni inshingano ni umuhamagaro rero hari ibintu ngombwa umuntu agomba kuba yitwaje muri we bizamufasha kubaka urwo rugo rukarama rugakomera nibyo ubu bikomejeho uravuga uti abantu ibintu byose ntawe wajya gukora utari qualified nta kintu wajyamo utarakigiye ariko urugo umuntu agahaguruka gusa ngo ngiye gukora ibirori ngiye guteteshwa ngiye guterurwa ngiye guterura utazi ko ibyo bintu bidahoraho njya nkunda kubwira abantu ni urugo ntabwo ari gift ntabwo ari imikino urugo ni inshingano ni inshingano uba uhawe n'Imana kandi zikomeye ziruta izo uhabwa na boss wawe mu kazi ziruta izindi nshingano zose zigeze kubaho niyo mpamvu rero nanjye wenda nshyireho akantu kanjye ku byo uvuze ntunganira ibyo uvuze niyo mpamvu wa mugani kubera ko abantu baba batazi ko hari inshingano nk'ibyo uvuze uti baba bagiye
mu bintu batazi batatojwe batateguwe agerayo za nshingano zikamuremerera zatangira kumuremerera akumva yicuza n'icyo yabigiriyemo ariko umuntu yarateguwe inshingano ntago zamuremerera kandi inshingano iyo ari izawe ukaba ubizi ko ari izawe ahubwo winjoyinga kuzikora neza ugasaba n'Imana ahubwo imbaraga kuko niyo nyiri umushinga w'urugo ikaguha izo mbaraga ikaguha ubwenge ikagushoboza ari nabyo twinkareginga abantu ko bagomba no gusenga bagasengera urugo rudasenga n'ubundi ruba rwubakiye ku musenyi gusenga by'ukuri ariko yego nanone hari kamere utakwibuza utasenze hari kamere utatsinda utasenze imbaraga ntiwazibona kuko rwose mana yanjye umuntu guhindura kamere cyangwa kuva mu byaha ni nko kubona ifi iva mu mazi kuko igeze imusozi ntago yaba itari mu mazi rero ibyo byose bisaba imbaraga z'Imana ubuntu bw'Imana Pastor urakoze cyane mbega ikiganiro kiryoshye nuko nyine isaha ari umwanzi wacu ariko ndagira ngo nsoze nkubaza ikindi kibazo kimwe ibyo byo rwose abari budukurikirane biri clear kireka umuntu utazashaka kubaka ariko uzashaka kubaka ingisho zacu zizamwubakira mfite ikindi kibazo nanone umuntu yambajije kimbera ingorabahizi niyo mpamvu mba nagutumiye kugira ngo unyunganire cyangwa duhane ibitekerezo mfite umuntu wamamagara ambaza ati se nari narashatse ndi umusore wakuriye mu rusengero ndi umukozi w'Imana nshaka umugore bandangiye bya bindi by'abakomisiyoneri arashaka ariko arangije umugore aramunanira pe aramunanira kubera nyine impamvu ampa ntahagararaho cyane 100% kuko umuntu iyo yivuga kenshi wenda yivuga meza ariko njyewe abantu bajya bampamagara online ndabizera kuko ntibaba bananze burya umuntu iyo atakuzi ntanakwirariraho ntagakubeshya kuko aba akeneye inama kandi ngenda nababwira nti niba mushaka inama z'ukuri mumbwize ukuri kuko numbeshya n'ubundi ndaguha inama zijyanye n'ibyo wambwiye so yarambwiye ko umugore atamwereye imbuto atarakijijwe aramunanira aragenda ntibanabyaranye akambwira ati se icya mbere ndacyari muto cya kabiri sinabyaye uwo mugore nyango yaranashatse nkurikije uko yabimbwiye ati se ko iyo tubajije abapasiteri akozi b'Imana batubwira ngo iyo umuntu akunaniye mwatandukana ariko ntagongera gushaka ese koko nibyo ese bibaye koko atari byo ati nasaziraho se ntabaho jyenyine ati ubwo buzima sinabushobora ati ngira inama ni ikibazo gikomeye kandi ntekereza ko wenda atari nawe wenyine ugifite ntabwo ari we wenyine ahubwo gifitwe n'abantu benshi wow ariko hari Imana ntabwo ikunda divorce nibyo muri Malaki 2 umurongo wa 16 na 7 abisobanura neza yego Imana yanga gusenda yanga gusenya ariko nanone nibaza ko hari aho Imana yageze noneho igakonsideringa cyangwa ikareba imiterere y'abantu ibwira Mose iramwemerera iravuga iti nibasenda babandikira urwandiko rwo kubasenda yabitewe nuko yabishakaga yabitewe nuko abantu bari banangiye imitima yego urumva ntekereza ko amahane yabaga menshi hagati y'umugore n'umugabo bikagera ahantu noneho Mose nawe bikamucanga akajya imbere y'Imana akajya kubaza ati ko si ibintu ndabigirana noneho kubera ku kaburembi niko navuga yego iki bajya babandikira urwandiko rwo kubasenda noneho abantu bongera kubibaza Yesu mu isezerano rishya muri Matayo muri Yesu n'igice cyaho cya 19 uko umuntu ushaka gusobanukirwa neza azafite icyo gice agisome
aravuze muri 19 umurongo waho wa 9 yavuze ngo ariko ubwo yabasubiriyemo ibyo Mose yakoze arangije aravuga ngo ko jewe noneho jewe nka Kristo ndababwiye ngo umuntu uzasenda umugore we atamuhoye ikintu cyo gusambana akamusenda agashaka undi azaba asambanye cyangwa n'uwo mugore wasenzwe wenda kubera izindi mpamvu zitari ugusambana. Ubwo kuri njye nkahita ntekereza cyangwa nkiyumvira nkavuga ngo noneho gusambana biremewe yuko wirukana umugore wawe umusenda cyangwa se nawe mugore ugasaba kuba watandukana n'umugabo wawe kubera ko yakunaniye. Ntabwo ukiri umugore we. Erega iyo yatangiye kugusiga mu rugo akajya gushaka abandi, ntabwo iryasezerano mwakoze riba ryapfuye ry'akaramata yuko muri umubiri umwe ntabwo riba rigikora, ntabwo riba rigifite agaciro kuko aba yamaze kuba umubiri na benshi. Ntabwo muba mukiri wowe nawe gusa, kuko niyo relationship yanyu. Icyo rero Bibiliya ikagiha impamvu ikagihagararaho ikavuga ngo watandukana n'uwo muntu uramutse udashobora kumubabarira. Rero utandukanye n'uwo mu buryo ubwo uyu muntu arabohowe, ntabwo akiri umusambanyi kuko umubohoye ku mugaragaro kandi umubohoye ku mpamvu Bibiliya yemera. Icyo gihe uwo muntu aba ashobora kongera gushaka. Aha, bikiri aho hari icyanditswe bavuga ngo niba wahukanye uba igishubaziko. Wahukanishijwe n'iki? Ngaha niho tugomba kugaruka ku mpamvu. Icyo nicyo cyanditswe basomera abantu nyine. Dusome neza turebe impamvu Yesu yemera niyo ubusambanyi. Noneho Paulo arongera yandikira abantu nawe azana indi mpamvu ya kabiri ye nka Paulo n'intumwa. Kubera ko ngira ngo mu gihe cye byagaragaraga ko kwizera Kristo byazanaga impaka ndende n'urwango rwo kutumvikana hagati y'abashakanye. Njyewe nkaba narashakanye nawe wenda tutaramenya Kristo, tutaramenya kwizera, natangira kuzana ibintu byo kwizera ukanshyira ku nkeke ukavuga uti njyewe sinabana nawe. Hari abakubitwaga, hari abafungwaga, hari abantu babizize mu buryo bukomeye. Noneho ngira ngo Paulo hamwe n'ubwenge Imana yari yaramuhaye aravuga ati rero nimba mutizera kimwe, aho kugira ngo muhore muri mbirimbiri, ninde uri hasi ninde uri hejuru, nimutandukana biremewe. Uyu muntu ntabwo azaba agihambiriwe kuko uyu Paulo aramubara nk'umuntu utizera, uyu aramubara nk'uwizera, kandi urabizi ko nta mucyo ubana n'umwijima. Urwo ni rwo rubanza we yaciye, niyo nama yagiye. Niyo mpamvu ya kabiri tubona muri Bibiliya ivuga cyangwa yemera ishyiramo akanya mu Bakorinto ba mbere abantu babe bashobora gutandukana. Ariko bitabaye ibyo ngibyo, niba mwatandukanye kubera ko akwishe inzara, kubera ko yasinze akagukubita, nabyo ni impamvu kandi ikomeye, ntabwo wapfa. Ibyo noneho izindi mpamvu zitari izo, njyewe ntekereza ko twakabaye tuziharira urwego rw'itorero, sibyo? Kubera ko buri itorero naryo rifite doctrine, ariko ni itorero ritaragiye inyamaswa, riragiye abantu bafite intege nke, bafite n'intege nyinshi. Riragiye abantu rishobora kwicara rigapima, rigashyira ku munzani rikavuga ngo uyu muntu niba yatandukanye kubera iyi mpamvu, ese twebwe nk'itorero turabivuga biki, turabisesengura dute? Kuko yuko ko Bibiliya yanditse iravuga ngo mwene so nagukosereza banza wicarane nawe, nakunanira muteze undi mwene so w'umwizerwa. Niyemera agakira cyangwa muzaba mwungutse umuvandimwe. Nabananira muhamagara itorero. Bivuze ngo hari ububasha Yesu aha itorero n'abapasiteri, abashumba. Iyo tuvuga itorero turavuga ubuyobozi n'abashyiriraho imyizerere n'ibyo bemera muri rusange, batanga umurongo mbega w'ibyo twebwe tugendera kuri ibi, twemera ibi, niba ukoze iki, doctrine, mu zindi mpamvu umuco w'itorero. Urumva twabiharira itorero rikajya ryicara rikareba, kuko mu by'ukuri turamutse twicaye hano tukavuga ngo duciye urubanza, turavuze ngo umuntu utandukanye ku mpamvu iyo ari yo yose ntiyongere gushaka, sinzi ikintu twaba turimo gukora. Twaba duciye imanza natwe, turimo guca urubanza, ariko noneho turimo no gushora abantu mu buzima batazashobora kubamo, turimo kubikoreza imitwaro batazashobora. Kuko uyu munsi niba umuntu atandukanye ku myaka 30, noneho tujye muri logique,
tuvuge ngo mbaye umuyobozi w'itorero runaka tujya gushyiraho imyemerere niba ntandukanye n'umuntu ku myaka 30 ntidupfuye ubusambanyi ntabwo dupfuye iyo mpamvu yindi y'imyizerere ariko arasinze n'urugero ahindutse umusinzi arankubita ambuza amahoro ntituba mu rugo n'abana turara hanze tugira gute niba ntashoboye kubyihanganira ubundi dusaba ko umuntu yihangana agaseparatinga aho gato anasenga anagenzura n'uriya muntu koko niba yashobora guhinduka kuko hari abasaba imbabazi uyu munsi akarira karambye ati sinzongera bagasubirana mu gitondo akongera so akagera ahantu kumva urabirambiwe bakanicana ese niba afite imyaka 30 ngene nicare ko ntazashobora kwifata se noneho ubwo ntazashobora kwifata nziteza ikibazo jewe cyo kubaho mu buzima bwo kugendana n'uwo ubonetse wese cyangwa se nkajya no mu babandi kandi beta wakabaye ugira wawe kandi ndamutse ngize amahirwe nkabona ni muntu utuje twashobora kubakana nashobora kubaka kuko Bibiliya iravuga kubwo kwirinda gusambana buri mugabo wese agira umugore na buri mugore agira uwe mugabo so jewe nta inama ivuga gutya niba barapfuye zimwe muri izo mpamvu za Bibiliya afite uburenganzira bwose arabohowe kuko isezerano ritakiriho nta kintu kiba kikuboshye kuri uwo muntu okay wakongera ugashaka yes waramwihaye arakwanga none se wakora iki ajya gushaka abandi pastor bikiraho rero pe uragerageje kubitazwa no kubisobanura ariko ubu harushaka kutwumva akavuga ati ndabashimiye mu nkweyo mu girahiro harimo n'uwo wambajije ibyo hari n'undi ushaka kutwumva akavuga ati noneho muhaye abantu uburenganzira bwo kujya biyenza kuri bagenzi babo kugira ngo bongere bashake nanone ku rundi ruhande iryo torero uvuga ngo turiharire ibyo ngibyo niryo uyu muntu yabajije niryo rimujajinga gutyo ngo agumire aho ngaho yego ibyo ndimo kuvuga habeho kumva neza ibintu sibyo bisubire mu mwaka byarana ntabwo twaje hano kubigisha gutandukana ahubwo twaje gusobanura turavuga ngo umuntu n'umufata sambana n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe ukaba udashoboye kumubabarira turakubwiye ngo ufite itegeko rikurengera muri Bibiliya yavuze ngo Yesu ubwe yarabyivugiye uremerewe kumusenda kubera impamvu y'ubusambanyi uri umugabo cyangwa uri umugore mu gihe byagenze gutyo ntabwo ugenda na cya cyapa cyo kuvuga ngo nushaka uraba usambanye kuko ni ikintu yemeye yego agishyiraho uburenganzira noneho ku bindi ku zindi mpamvu mu by'ukuri ntabwo dushaka kuvuguruza icyo Bibiliya yavuze ariko nanone turashaka kwemera yuko turi abantu kandi turi abanyantege nke ku muntu uzabishobora mu bakwiye akavuga ati jewe ndatandukanye ndacyari muto ariko nzirinda nzifata nta wundi mugabo nkeneye akabaho nka Paul Imana ishimwe ariko wa wundi wumva afite impungenge zo kuvuga ati sinshoboye kuba njyenyine kubera iki twamuzirika kuki twamwikoreza umutwaro adashoboye kwikorera ahubwo n'abawumwikoreza nabo batawushobora aha ndimo ndavuga nk'abantu sivuga nka Yesu sivuga nka Paul ndavuga nkatwe abantu turiho mu gihe cya none tuzi isuku imeze tuzi ibibazo bitwugarije uko biteye kandi nanone Paul yari ho mu gihe kiriya muri situation ya kiriya gihe yego nawe hari ibyo yarebaga natwe uyu munsi turebe realities dufite ese koko umuntu w'imyaka 30 40 yatandukanye kubera impamvu zitari iza Bibiliya tumuciraho iteka ntago twari muciraho tumubwire ngo guma aho ngaho oya ntabwo twari muciraho none se ahubwo twaba tumushoye mu byaha nicyo nari ngiye kuvuga nk'itorero reka tumureke tumubwira ngo nagumaho ejo nagenda agasambana bakamutera inda cyangwa agatera inda ahandi ubwo nibwo buzima tuzaba twishimiye no kumuroha rero numva nkanjye muri doctrines z'itorero abo muzababarira ibyaha n'Imana izabibabarira yego ni nako Bibiliya niko birivuga so ndumva habaho kongera kwicara mu by'ukuri kuko ni ikibazo giteye inkeke ni ikibazo gikomeye dufite hano hanze ukareba ukuri k'umuntu ukareba impande zose ukagenzura ukagenzura mukareba icyabiteye uwananiwe cyatumye ananirwa mushobora kumushyiriraho indi mirongo ya discipline kuko binabaho
ariko noneho nyuma y'iyo discipline ese mumufatiye ikihe cyemezo? Yego, nuko nabisubiza. Pastor, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha. Reka tugane ku musozo wa kino kiganiro. Icyiza ni uko ngufite, turi kumwe, urabizi ko uri inshuti yanjye, cyane cyane muri cooperation yo gukora umurimo w'Imana. Dufite byinshi byo kwigisha abantu, kandi dusaba abantu n'ukuri gukurikirana zino nyigisho ndetse bakazisharinga benshi, kuko inyungu dufite nuko zagera kuri benshi, kugira ngo abantu bave mu gihirahiro, bave mu rungabangabo, kuko wa mugani ibintu umuntu abyibikamo, akagira n'abamujajinga, akagira n'abamucira imanza. Hari ababa batasoma ibyanditswe neza, hari ababa batasobanukiwe nabo, ugasanga neza umuntu bamukubise ahantu mu mfundanwa, baramwishe, cyangwa tumuhaye Satani, tumushyize mu kanwa ka Satani, aramukacanze, akazavaho akabura n'ubugingo, agapfa atabonye n'ubugingo. Kandi ibyo ntabwo ari byo Kristo yaduhamagariye. Kristo yaduhamagariye kubohora imbohe nizo Kristo yadutumye kuzana, kuko aravuga ngo nasize 99 njya gushaka imwe gusa. Rero abantu bari mu gihirahiro kubera imyigishirize y'amadini, kubera ijambo ry'Imana rimwe na rimwe ribabera inyanja bakayogamo nabi. Imana iguha umugisha kubwo ubusobanuro duhaye, kandi ndabizi ko izi nyigisho zizagira impact nini nziza ku bantu. Rero bakunzi bacu ba Isanamitima, rwose nakagaruka, murabizi ko rwose Pastor tubana kandi ni inshuti yacu, ni inshuti yanyu. Ibindi bibazo muzabimubaza, ngiye kumubwira abahe nimero ye, ushaka ajya muhamagara. Ndumva wabaha nimero yawe dusoza, kugira ngo nadusengere dusoze. Nimero reka tuzegera kukwishira kuri okay, kuri niza ku kiganiro. nta kibazo, twaza kuyishyiraho, nta kibazo. Reka rero dusoze udusengera, dusengera abadukurikirana umugisha. Imana iguhe umugisha. Mwakoze cyane kubana natwe. Yego. Mu izina rya Yesu turagushimye. Turagushima kumva ibyo tuganiriye, ndetse n'abantu bari budukurikire batandukanye. Ashobora kuba hari uwari murungabangabo, cyangwa hari icyemezo yashakaga gufata ariko yumva atabisobanukiwe. Ibyo tuganiriye byose turasaba kugira ngo umwuka wawe agenderera umuntu uko ari n'uko ameze, amusange, agire icyo akuramo kiri bumufashe. Amen. Bitewe n'igihe yararimo. Komeze kubaha umugisha abantu bawe, kandi uhe umugisha Isanamitima, kugira ngo barusheho kuba ijwi rigera kuri benshi kandi bifasha ubuzima bwa benshi. Hallelujah. Icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. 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 Shalom. Shalom.